Byukusenge Happiness. Amazina yanjye ni Twizere Emmanuel. Amazina yanjye ni Nadine Byukusenge. Amazina yanjye nitwa Jean de Dieu Manirakiza. Nkaba ndi umuririmbyi wa korali Elemu Shaveni. Ni korali ibarizwa ku itorero rya Karambo, intara y'ivugabutumwa ya Gikondo. Twagize igitaramo yitwa Ni Wowe cyo kulaunchinga alubumu ya kane. Nshatse gusobanura Uwiteka igihome cyacu twishingikiriza iteka. Ikintu nabwira abakunzi bacu ni uko badukurikiranira ku mbuga nkoranyambaga zose, harimo Facebook, TikTok, Instagram na YouTube. Aho hose twitwa Elemu Shaveni Choir. Turabashimiye mwese mwabashije kwitabira. Imana ibahe umugisha. Bye bye. Amahoro y'Imana abane namwe. Murakoze. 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 Kingura.